abahanga n'abashakashatsi ndetse n'inzobere ku bijyanye n'ubukungu bagaragaza ko bamwe mu bakire ba mbere ku isi babigezeho bakora cyane bataruhuka babyuka kare ndetse bagira ingengabire bagenderaho bagahera ku tuntu dutoya cyane dusuzuguritse bakagenda bazamuka gake gake ndetse bakaba barahereye ku bintu bimwe abenshi bitaga nkaho bidashoboka ko byazaba ikintu kigaragara abantu bakabaseka bakabapinga bagaragaza ko umuntu wakoze itara ryo kwaka yarigerageje inshuro zirenga 1,000 ariko bitaremera ibi ikaba ariyo fact igaragaza yuko n'ubuzima bwacu buhera ku tuntu dutoya cyane tutarebeshwa ijisho kandi bukagenda neza bitewe n'ibyo tugenda dukora gake gake atari ibintu byihuti kuko nk'ubu ngubu iyo baramutse bakubwiye ngo fate indyo yuzuye kugira ngo ugire ubuzima bwiza urya amaproteine byibura ku isahane habe hariho 60% by'amaproteine andi 40% abe ari amacarbohydrates ibiryo byo kurya ugomba gufata bigomba kuba biriho imboga ibyubaka umubiri ibirinda indwara ndetse n'ibitera imbaraga ariko iyo uramutse urengeje ukafata byinshi cyane bikugiraho ikibazo ibi bisaba kugira ngo uje ufata duke duke kugira ngo uzabashe kugera kuri bya bindi umubiri ukeneye ni nako bimeze mikurire y'umwana uri mu nda uyu munsi tugiye kuganira nkuko twitwaye babwiye ubushize uko umwana agenda kura ari mu nda ikiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho nanjye Stephen Munyanziza bahaye ikaze abaririmbyi baririmba indirimbo zitandukanye ariko zimwe mu ndirimbo baririmba na karirimbo kanshimishije cyane kavuga ngo iby'Imana kura biradutangaza n'ibindi bikomeza ucyumva iyo ndirimbo wumva ikintu cyitwa igitangaza iby'Imana ikora biratangaje ese kuko njyewe uriho ubu ngubu nari urusoro ni ikintu buri wese akwiye kwibaza ese njyewe nabayeho nte nabayeho habayeho gura kwa makoromozome X na Y cyangwa se wabayeho habayeho gura kwa makoromozome X na X utuntu dutoya cyane tutarebeshwa ijisho ry'umuntu ndetse n'ibyuma bimwe by'indeba kure bita mikorosikopi nabyo bidashobora kubona rimwe na rimwe ni utuntu duto cyane ariko aho nk'intanga ngabo ari ntoya noneho inshuro 2,000 munsi y'intanga ngore nkuko twagiye tubibona mu biganiro byabanje igikorwa kimwe cy'imibonano mpuzabitsina nkuko twabibonye gituma intanga ngabo 300,000,000 zinjira mu gitsina cy'umugore ariko muri izo 300,000 zose intanga ngabo imwe yonyine niyibasha kugenda ikinjira muri ovumu cyangwa intanga y'umugore gusa twabonye yuko igice cyinjiramo ari umutwe wayo hanyuma umurizo ugasigara inyuma ese umutwe urimo iki mu kiganiro cyashize twabonye ko umutwe aba ariyo iba irimo selire imwe ya haploid cyangwa se chromosome X cyangwa se Y nkuko twayibonye twabonye ko umugabo ari we utuma cyangwa se ugena igitsina umugore azabyara iyo yatanze chromosome X igahura na X y'umudamu icyo gihe umudamu abyara umukobwa ni mu gihe umugabo yatanze kromosome ya Y igahura n'iy'umudamu ya X kuko umugore we agira XX iki gihe umugore abyara umwana w'umuhungu ibi byose ibi uhuguhura ndetse no kugenda zigabanya zimaze guhura zimaze gukora ikitwa zygote ni mu gihe byonyine mu masaha make bimaze guhura bihita biforminga ndetse bigatangira gukwigabanya mu kabiri hanyuma bikazongera bikigabanya kane ikigabanyamo 8 byakongera kwigabanya bikaba 32 ari cyo twita murura igahinduka blastocyte ari yibasha kugenda ikagera muri nyababyeyi blastocyte igenda iforminga ibintu bitandukanye hanyuma igakora icyo bita hatching aho igenda igakora nk'uburiri cyangwa bedi ku gice cy'imbere cya nyababyeyi cyitwa endometrium yamara gufatamo ibyo twita nka implantation igahinduka embryo iyo embryo rero ni igenda ikora mu gihe cy'ibyumweru 8 bya mbere iki gihe ni igihe kidasanzwe kuko habaho ukubaho kw'ibice bitandukanye by'umubiri w'umwana bivuze ngo iyo ibyo byose bimaze kubaho ka kantu gato yakangana nk'icunga kamaze gufata kuri ku gice cy'imbere cya nyababyeyi gatangira guhinduka kakagendagenda gahindura forume kari gafite cyangwa se ishusho kagaragaragamo ndetse n'imiterere aribyo twabonye twita graduation hanyuma uko kagenda gahindura imiterere niko kagenda kanafata dore ibintu bikaranga rero nkuko tubibonye ibyumweru 8 bya mbere nuko kw'ibice bitandukanye by'umubiri hagati y'icyumweru 0 kugera ku byumweru 4 aho ukwiyongera kw'amaserire ndetse igi ryabangurira rikabasha kugera muri uterus aho rifata ku gice cy'imbere cya nyababyeyi iki gihe hagati y'ibyumweru 0 kugera ku
kubyumweru bine hatangira kubaho ibice by'inzira z'amaraso ndetse hakabaho kwigabanya kw'amaserire kudasanzwe mu byumweru bibiri bya mbere iki gihe habaho zygote ibingana nk'umutwe wagashinge urumva ukuntu kaba kakiri gato ya cyane kuri ibi byumweru zero kugera ku byumweru bine mu gitangaje umutima utangira gutera ndetse hatangira kuza utuntu dutoya cyane twerekana aho amaboko n'amaguru bizava hagati y'ibyumweru bine kugera ku byumweru munani ibintu bidasanzwe na gato nibwo ibice byose by'umubiri bibaho bimwe muri ibyo bice harimo impyiko amagufwa atangira gukura amaraso agatangira gutembera mu mitsi umwana agatangira kugendagenda ndetse n'amanavu cyangwa se imyakura nayo igatangira gukura iki gihe ku cyumweru cya gatandatu gusa urusoro ruba rushobora kugaragara mu byuma by'ikoranabuhanga bya ultrasound cyangwa se echography ikintu tutakirengagiza cy'ingenzi ahangaha ni uko mu gukura kw'ibi bice by'umubiri iki gihe cyose kana kaba kakiri gatoya cyane bigaragara ku buryo twifashishije bimwe mu bipimo byatugora kubihindura mu masantimetero mu gihe cy'amezi abiri kandi ikitwa placenta cyangwa se ingobyi iba yaramaze kuba forme cyangwa se kubaho ni mu gihe twabibonye mu kiganiro cy'ubushize ko hari igice kinini kiba cyuzuyemo amazi kiforuma kaba kigizwe n'igice cy'inyuma ik'imbere mbibutse ko kandi tumaze kubona ko hagati y'ibyumweru zero kugera ku byumweru bine umwana abangana umutwe w'urushinge urumva ko ari akantu gatoya cyane ku buryo tutakapima gusa uko bigenda byicuma agenda yiyongera mu ngano hagati y'ibyumweru munani kugera ku byumweru cumi na bibiri umwana atangira gusohora inkari atangira kumira isuha ivuye muri ya ngobyi cyangwa se placenta ku cyumweru cya cumi icyo twita bone marrow aho amagufwa akurira naho hatangira kubaho amaso agatangira kugaragara igihe amaboko amaguru inzara ndetse n'amano byose biba byaramaze gukura ndetse umwana akaba atangiye kumenya kwirwanaho nko gutembera ku cyumweru cya cumi iki gihe umwana aba atangiye kugaragara noneho ku buryo wamupima bimwe mu bipimo uburebure abafite santimetero imwe n'ibice makumyabiri na bibiri apima ikiro kimwe n'amagarama makumyabiri n'atatu hanyuma afite aha ni muri ultrasound cyangwa se muri bya byuma by'ikoranabuhanga cyangwa ekogarafi hanyuma mu bisanzwe bakoresheje crown lamp iki gihe umwana agira uburebure bwa santimetero eshatu n'ibice cumi na kimwe apima amagarama mirongo itatu n'atanu ibi ngibi muri ultrasound bingana gusa ku cyumweru cya cumi iki gihe umwana atangira kuba yagaragara dukoresheje ibipimo aho muri ultrasound aba afite inch imwe n'ibice makumyabiri na bibiri bingana na santimetero eshatu n'igice kimwe ndetse afite ounces imwe n'ibice makumyabiri na bitatu bingana n'amagarama mirongo itatu n'atanu urumva ko aba akiri muto cyane ku cyumweru cya cumi na kimwe aba afite santimetero enye n'igice kimwe apima amagarama mirongo ine n'atanu ku cyumweru cya cumi na kabiri aba afite santimetero eshanu n'ibice bine apima amagarama mirongo itanu n'umunani ahangaha hari aho twabonye yuko amaraso atangira gutembera mu mitsi harimo abashobora guhita bibaza hagati y'icyumweru cya kane n'icya munani ese ko amaraso atembera mu mitsi amaraso ava hehe nk'uko twabibonye mu kubaho k'umwana cyangwa kubaho kwa embriyo twabonye ko hari ibice bitandukanye hari igice kibaho gishinzwe gukora amaraso y'umwana bityo bigatuma amaraso y'umwana atandukana n'ay'umubyeyi kure nta n'aho bihuriye hagati y'icyumweru cya cumi na kabiri ndetse n'icyumweru cya cumi na gatandatu iki gihe umubiri w'umwana amagufwa ndetse n'imitsi byose biba bigaragara ku cyuma cy'ikoranabuhanga cya x-ray cyangwa ekogarafi umwana atangira gutwikirwa n'ibintu bimeze nk'imisatsi byitwa ranugo iki gihe umwana atangira kumira ibintu byitwa meconium iki gihe iyo barebeye umwana muri iri koranabuhanga rya ekogarafi batangira kubona mekoniyare muri intestine umwana ashobora kuba yamenyekana nk'aho ari umuhungu cyangwa ari umukobwa ku cyumweru cya cumi na kabiri iki gihe umwana uri mu nda atangira konka intoki iki gihe ku cyumweru cya cumi na kabiri uburebure bw'umwana aba ari santimetero eshanu n'ibice bine apima amagarama mirongo itanu n'umunani icyumweru cya cumi na gatatu uburebure bwa santimetero esheshatu n'ibice birindwi apima amagarama mirongo irindwi n'atatu icyumweru cya cumi na kane aba ari santimetero n'ibice cumi na bine santimetero cumi n'enye n'ibice birindwi apima amagarama mirongo icyenda n'atatu icyumweru cya cumi na gatanu umwana apima santimetero cumi n'esheshatu n'ibice birindwi ndetse n'amagarama ijana na cumi n'arindwi icyumweru cya cumi na gatandatu umwana bapima santimetero cumi n'umunani
n'ibice bitandatu amagarama ni 146 urumva ko abakiri mutoya cyane. Hanyuma kuva ku cyumweru cya 16 kugera ku cyumweru cya 20 iki gihe umubyeyi atangira kumva umwana agenda cyangwa se inda yonka ibyo bita gukina. Iki gihe umuntu ashobora kuba yakoresha ugutwi bityo akumva uko umutima w'umwana uri gutera. Iki gihe atangira kuza ibintu bimeze nk'amavuta vuta bigatwikira uruhu rw'umwana. Izitwa brown adipose tissues zitangira kubaho zigatangira kubika ibimeze nk'amavuta. Iki gihe umwana rwose abakora cyane ibyo bita very active. Ku cyumweru cya 17 umwana abafite uburebure bwa 24.4 amagarama ni 181. Ku cyumweru cya 18 abapima 22.2 apima n'amagarama 223. Ni mu gihe ku cyumweru cya 19 umwana abapima 24.4 zuzuye n'amagarama 273. Ku cyumweru cya 20 agapima 25.7 n'amagarama 331. Bavuga ko bihugu byateye imbere ku cyumweru cya 20 umwana abashobora kubaho apima ya magarama 331 ndetse na 25.7 bakamwitaho akabaho. Ku cyumweru cya 20 kugera ku cyumweru cya 24 ibice by'umwana byose biba biri gukora neza hafi ya byose. Amaso atangira kureba neza, kuba yabona urumuri, umwana atangira gusinzira agakanguka, umwana ashobora kumva ibintu bisakuza akabyumva ndetse akabisubiza, uruhu rutangira kumera neza. Ku cyumweru cya 20 icyitwa surfactant gitangira kugera mu bihaha. Ni byiza rero kuririmbira umwana cyangwa ukamuganiriza mu gihe ari mu nda hagati y'iki cyumweru cya 20 kugera ku cya 24 kuko bituma azakurana imico myiza ndetse azikuganira. Kubera iyi surfactant iba yaramaze kugera mu bihaha ku cyumweru cya 20 nibyo bituma kuva ku cyumweru cya 20 gukomeza kuzamura nko mu bihugu byateye imbere umwana yaramutse avutse abasha kubaho. Iyi tekinoloji ikaba no mu Rwanda ihari ariko kuva ku byumweru byibura 24. Iki gihe ku cyumweru cya 24 nibwo inda iba ifite amezi 6. Hagati y'icyumweru cya 24 kugera ku cyumweru cya 28 gusa reka tugaruke gato yahani ma tubabwire uburebure inda yawe ifite ku cyumweru cya 21 aho ifite 27.4 amagarama 399. Cyumweru cya 22 ifite 29.9 n'amagarama 478. Ku cyumweru cya 23 inda yawe ifite 33.6 ndetse n'amagarama 568. Cya 24 umwana afite uburebure bungana na 32.2 n'amagarama 670. Mbibutse yuko ibi ari ibirebwa n'icyuma cy'ikoranabuhanga cya ultrasound cyangwa se echography. Hagati y'icyumweru cya 24 n'icyumweru cya 28 iki gihe mu Rwanda umwana aba yemewe kuba yavuka akabaho, atangira guhumura amaso neza ndetse inzira z'ubuhumekero zigatangira gukora neza. Iki gihe mu byumweru 28 inda yawe iba yujuje amezi 7. Umwana kuri ibyumweru hagati 24 n'ibyumweru 28 cyumweru cya 25 uburebure bwe bari 33.7 cm ndetse afite amagarama 785 dukoresheje ikoranabuhanga rya echography cyangwa ultrasound. Cyumweru cya 26 abafite 35.5 cm amagarama 913 mu cyuma cy'ikoranabuhanga cya ultrasound. Cyumweru cya 27 abafite 36.6 cm z'uburebure n'ibice 6, afite ikiro kimwe n'amagarama 0.55. Ku cyumweru cya 28 abafite 37.6 cm y'uburebure apima byibura ikiro kimwe n'amagarama 210. Urumva ko ahangaha rwose umwana aba yatangiye kuba mukuru ndetse aba agomba kubaho mu Rwanda mu gihe yavukiye ku bitaro bifite ibyangombwa byose byo kumwitaho. Cyumweru cya 28 kugera ku cyumweru cya 32 iki gihe umwana atangira umubiri we kubika iron ndetse na fat. Twabonye ko agira icyitwa adipose tissue zitangira kugenda zibika amafats ndetse
ndetse na za iron zizafasha umwana mu gihe azaba akimara kuvuka. Nka iron ifasha mu gutembera kw'amaraso arimo oxygen, iki gihe amabya y'umwana atangira kumanuka, ya misatsi yari itwikiriye uruhu itangira kugenda ishiraho ihereye mu maso, ndetse bigatuma uruhu ruhinduka. Kuri iki cyumweru cya 28 kugera ku cyumweru cya 32, ku cyumweru cya 29 uburebure bw'umwana ziba ari santimetero 39 n'ibice bitatu, apima ikiro kimwe n'amagarama 379, ibyumweru 30 abafite santimetero 40 n'ibice bitanu, apima amagarama ikiro kimwe n'amagarama 559, 31 abafite uburebure bwa santimetero 41 n'ibice 8, apima ikiro kimwe n'amagarama 751. Icyumweru cya 32 abafite uburebure bwa santimetero 43 zuzuye, apima ikiro kimwe n'amagarama 72. Iki gihe rero hagati y'icyumweru cya 28 ndetse na 32, umwana aba ari mukuru rwose kuba yavuka ntacyo bitwaye, mu gihe yaba avukiye ku kigo gifite ubushobozi bwose bwo kumwakira ndetse no kumufasha. Hagati y'icyumweru cya 32 n'icyumweru cya 36, umwana yiyongeraho amagarama 25 ku munsi, ubwo bivuze ngo dusize yarageze ku kiro kimwe n'amagarama 72, atangira kugenda yiyongeraho amagarama 25 buri munsi, bivuze ngo mu minsi 10 aba yiyongereye amagarama 250. Gusa nk'uko turi kugenda tubibona, ibi kwiyongera kw'amagarama bigaragara dukoresheje ibyuma by'ikoranabuhanga bya ultrasound. Icyumweru cya 32 kugera ku cya 36, nanone ranugo cyangwa ya misatsi yari itwikiriye uruhu iba yarashizeho burundu, ndetse amatwi agatangira koroha, inzara, intoki n'ibindi byose biba bigaragara neza, umusatsi ugatangira kumera ku mutwe ndetse no gukura. Iki gihe ku cyumweru cya 33, uburebure abafite santimetero 44 n'igice kimwe, apima ikiro kimwe byibura n'amagarama 953. Icyumweru cya 34 hari nabwo tuvuga ko byibuze umwana avutse yabaho adakeneye n'ubundi bufasha bwo hanze, kuko ibihaha bye biba byaramaze gukura, abapima santimetero 45 n'ibice bitatu, ndetse afite amagarama byibura ibiro 2 n'amagarama 377. Icyumweru cya 35, umwana afite uburebure bwa santimetero 46 n'ibice bitatu, apima amagarama 2595. Icyumweru cya 36, umwana apima byibura santimetero 47 n'ibice bitatu, apima ibiro 2 n'amagarama 813. Iki gihe rwose umwana avutse nta kabuza abagomba kubaho. Ibyumweru 36 kugeza umwana avutse, iki gihe tuba twitegura ko umwana agomba kuvuka, umubiri wiwe umeze neza, umutwe uba worohereye cyane ndetse ukanze ubukandika. Muri iki gihe cyo kuvuka rero tuzagenda tuganira byinshi bitandukanye ko muzagenda mukurikirana ibi ganiro byacu. Kuva ku cyumweru cya 37, uburebure bw'umwana aba ari santimetero 48 n'ibice bitatu, afite ibiro 3 n'amagarama 28. Icyumweru cya 38, umwana ufite santimetero 49 n'ibice bitatu, amagarama ibiro 3 n'amagarama 336. Icyumweru cya 39, umwana byibura afite uburebure bwa santimetero 50 n'igice kimwe, apima byibura ibiro 3 n'amagarama 335. Icyumweru 40, umwana afite santimetero 41 zuzuye z'uburebure, apima ibiro 3 n'amagarama 619. Hanyuma ibyumweru 41, umwana byibuze afite uburebure bwa santimetero 51 n'ibice 8, apima amagarama byibura 3787 cyangwa se ibiro 3 n'amagarama 787. Thanks to Dr. Malik Kula, maternal fetal medicine specialist, for his help in preparation of busy presentation. Dushimire cyane kandi n'abandi benshi bagiye badufasha, harimo abarimu batugezeho ibiganiro bimeze neza. Ndabashimiye cyane kubwo gutega amatwi kuri iki kiganiro, mbararekera kugira ngo mukomeze mutege amatwi ibindi biganiro tuzagenda tubagezaho. Gusa muri makeya sinakirinda, sinagenda ntababwiye yuko iki kiganiro byibuze ngo mbabwire muri makeya ibintu by'ingenzi mugomba kumenya. Ikintu cya mbere ngira ngo tuganireho,
ho twabonye yuko umwana agenda akura nifuje ko mumenya ibintu byinshi bitandukanye gusa ibyinshi muzagenda mumenyera mu bindi biganiro uko tuzagenda tubibagezaho ko tubibabwiye ntabwo twarangiza abantu benshi bahise bibaza bati ese ko umwana twabonye ko amaraso yiwe ayikorera ava hihi akorerwa hehe amaraso y'umwana muri makeya akorerwa aho twita muri York Sack twabonye yuko hari agashashi gatangira kwiforuma karimo ibintu bimeze nk'amazi mu gihe kari kwiforuma ni nabwo amaraso nawe yiforuma tubona ko nyuma haza kubaho ikitwa bone marrow formation iyi bone marrow niyitangira kugira umumaro wo gukora amaraso kuko ituma habaho ariyo source ya red blood cells ndetse n'icyo twita granulocyte izi red blood cells nizo zongera amaraso mu mubiri ngira ngo murasobanukiwe cyane kurushaho harimo abandi bibajije tese ingobyi umwana akuriramo ikura gute iki gice kibonekamo isuha kiba kimeze gite gusa nabararikira gukora subscribe ndetse mugatanga n'ibibazo bindi mufite hanyuma ikiganiro cyacu cy'ubutaha kikazaza kibisobanura neza kandi ndizera ntashidikanya yuko zabona ibyo mukeneye byose murakoze cyane mwari kumwe nanjye Stephen Munyanziza.